We sabi, ngo nibaze nde? Ibaza umuntu nabwiye nireba kuno ba Bruce Melody bakoraga indirimbo zikaba zirimo abakobwa bambaye amakariso. Ekibwire ni hari umuhanzi tuziranye ashaka abakobwa bo kumubyinira bakamukezereza bambaye amakariso. Hanyuma ngo uramubwira uti: "Jayo ukeze baguhereze amafaranga." Ngiki? Injiji ngo ariko ngo nsabi ngo urukumbwira ngo ninje gukeza, ngo ubwo bwaba ari ubuzima. Ndetse ababikoraga bo ntaho ari abantu. Urongera uramubwira uti: Ntaho bagiraga abasheri. Ubundi si ubwo cyabyanze kikubwira ngo iki? Ngo ntawe ucaja mu ndirimbo cambaye ikariso. Ubwo kibyanze, ubwo wowe wakoze iki? Ndacihorera, ndavuga ni ngaro siga, ubwo sinzi ikizaguta. None se sa, ubundi ubwo wowe wagira ngo umukobwa mukundane yambaye ikariso koko? Abajagamo nta basheri bagiraga. Urabizi neza ko babagira. Barabagiraga cyane. Ubu wagira ngo abandi bagabo babone ubwambure bw'umukobwa mukundana? Oya, si amafaranga se? Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Niko we, ngo wafunzwe ufite imyaka ingahe? Nafunzwe mfite imyaka 18. None? None ubu ntashe ndi umusaza, mfite imyaka 40. Niko Mishu, ni iki wavuga ku bakobwa birirwa batanga umusuwagege wabo bakawubomora? Umupuri uri buwutange ukagukemurira icyo kibazo n'ubundi cyawe ushaka ko gikemuka. Kandi ubwo wabona ubashyigikiye ngo wawutanga? Wawutanga n'ubundi urawimanuka wicarira. Ngwiki? Urabyimanuka byicarira, nidupfa nibyo bibanza banza no kubora. Uziko bikaze. Kakajwi ngo ngwiki? Umva noneho ko bavuga ngo umuhungu wa Gatanazi ngo naragenze ndabona murebe. Turebe iki se ko ndi kubona ari amacupa? Utunyagwa tw'udushingura 18 twarahageze, murebe. Iwanyu mu cyaro mwatwitaga ngo iki? Iwacu mu cyaro twatwitaga utumanurajipo, kuko iwacu ababyeyi bo mu cyaro baratunywaga bakamanura amagutiya, ugasanga banaraye mu binogo. Ngo ukayoberwa iki? Ntayoberwa impamvu urata abazungu bana benshi bameze nk'abadebire, kumbe hari umunyagwa watuzanye tuba tubacinya bameze nk'amadebire. Erega ntabwo. Ariko nanjye byo rati iyo ndebye mba mbona ari amadebire. Nta kuntu babura kwa amadebire, kuko utu ngutu iwacu badukoraga bambaye amabote, abanyarwanda iwacu badukoraga bambaye ibirenge, bagakubitamo iminyate, ubundi hakazamo icyo bita umusemburo. Ngo utwo ngutwo uratunywa ukagurisha iki? Utu ngutu uratunywa ukagurisha isambu ya so kandi ntayagira. Kakajwi ngo nawe reka ujya gucumita iki? Nanjye kajya gucunyita utu bwakazi mu kanya, ndaje mbabwire ukuntu Trump ari umutampera. Umukecuru nako mada nako mukungu, ubwo mubazane. Ubwo tubaza muhawe ati: "Muhawe ni ibiki?" Muhawe adusobanurira yuko umugeni yashatse ataramuha ku bintu. Ngaho ubwo noneho. Ubwo noneho twewe twabaza umugore ati: "Reka reka." Yavugaga ngo iki se? Yavugaga yuko atamukora no ku ikariso. Hanyuma uwo muhawe yabaza umugore? Muhawe yabaza umugore, aho kugira amuhe ku bintu ahubwo agafata imyuka akamukubita. Iyi nkuru ibabaje, aho muhawe yaje gushaka umugore bikarangira umwanzi umusuwagenge akamubwira, ibaze ko bamaze icyumweru mu nzu, ariko akaba yaranze kumuha kuri bucece, muhawe akaba byamubereye ahamagaza itangazamakuru. Nyine muhawe yari yambaye ipantaro hasi. Aho hejuru se? Hano hejuru nta kintu yambaye. Umugore nawe? Umugore nawe akenyeye akajipo hano mu mabere. Ngaho bari hese kandi? Bari mu cyumba nyine, babanje ngo kurwanira muri salo, umugabo ngo amujyana mu cyumba. Ngaho kugira ngo ngagire iki? Aho kugira ngo bamuhe ibyo byamuzanye, ibyo ashaka, bazana umwuka wo kumukubita. Ni ibintu abagabo bafata nk'akarengane, ku buryo baba bafashe umwanzuro wo kureka kujya kugura indaya, aho bakavuga ati: "Reka tuyishake tujye tubikora uko tubishatse." Nk'abagabo bo muri aka gace twabegereye turabaganiriza, umva uko badusubije. Nk'abagabo bamwe twagiye no kumviriza biranga rwose, bamaze iminsi 2 twumviriza biranga. Niko muze, wewe w'igipara wagira ngo uvuye iwawa, nibyo koko byarabaye? Rwose bararyamye ngo umuntu akarara ko nta kintu ntakore. Abanje gutana inkuru tutarabona nyir'ibirombe, nyir'ibyaha, nyir'ikonerwa n'imbwa. Byarangiye tumwegere turamubaza, tubona nawe yaraburungushutse, ariko kuko yakutse amenyo arashaje, ndetse n'ibindi byinshi namuvuzeho mugiye kwirebera. Twamwegereye kugira ngo twumve ko ibyo abaturage bamuvuga ari byo, dusanga nibyo. Tumara igihe kirekire kigeze mu mezi 6, turasezerana, njyana kumukwa no gusaba byarabaye. Ibyo byose byarabaye? Ibyo byose byarabaye, dusezerana turagenda mu isharagati uyu mukobwa. Sha birababaje, ubu ntabwo wigeze ugomora, muherukanira he? Twirukana mu gisharagati, kuva ubwo kugera twaratashye, yikura imyenda amaze kuvamo agatimba, nuko nimugoroba mukeneye byaranze. None se ubwo yakubwiye ko ari ihe mpamvu itumye yanga kugwa ku munsi wa gihe? Yambwiye impamvu izaza, yambwiye ko atabishaka. Umunsi wa kabiri nabwo byaranze. Yarabyanze rwose, sinakubesha, nta kintu ugeza. None se ubwo yabikwimye gute? Ubwo ntabwo ari gukoresha utundi dutekinike? Buri umwe se wajya kurwana n'umuntu, bizavuga ko amufashe ku ngufu.